Ndabona amageze we, dore nguyu, dore nguyu we, dore nguyu. Kamera, tebuka. Dore nguyu. Tebuka. Muze Tebuka. mufashe, dore nguyu, dore We. nguyu, dore nguyu, We, dore we, we. nguyu. Yari yanyeretse amafoto, yari yanyeretse amafoto. Urahinguka umutwe Wigenda. ndawumena Wigenda. njye. Wigenda. Hagarara hamwe, hagarara hamwe. Wigenda, afite Hagarara hamwe. mashini n'intebe byonyine, ibindi arabimpa. We, buretse, Ibindi arabizana. Niba yayitayemo hariya mu mazi, bro, ariko Utaducika ariko we. Ah. Urajya he? Urajya he? Ngwino, my nka data. Ufate we, ufite mashini Kana itamereka. Ufate media mubifu. Fata. Tura. Wa muganga ni umuhatari hewe we. Bampayemo 300. Ukoze ikintu gikomeye cyane, mana we. Ubu koko Yes, ibihe byiza wowe mukunzi wacu dukurikirana umunsi ku munsi. Nizere ko wabasha gukora subscribe kuri Kigali News 500, televiziyo imwe rukumbi bagezaho ibiganiro byiza cyane bigiye bitandukanye. Ka tubasuhuze mwese aho muherereye, mwese mubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Nizere ko mumeze neza cyane. Musengere umuvandimwe Tuyizere Isiyaka, ameze nabi, ariko muri ino minsi turamusengera cyane akire, n'abakunzi bamukunda cyane. Nizere ko muri kumusengera umunsi ku munsi. Turi mu ntara, twagiye mu bice bigiye bitandukanye, wa mugani wiwe dusura abatandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Tukaba twagiye mu ntara, nagiye kumusapotinga kubera yuko afite icyo kibazo cy'uburwayi. So mu minsi iri imbere nizera ko aza kumera neza, akaza imbere ya kamera mukaza kumubona. So ndi kumwe n'umuvandimwe yampamagaye, tugiye kuganira byinshi mu byatumye ampamagara, hanyuma atugezeho icyifuzo cye. So twagiye, ngwino igira hano. Umeze neza? Hameze neza. Amakuru Ameze yawe? neza. Ntari bitu. So uyu munsi wampamagaye, sinzi uko byagenze, wampamagariye iki? Sobanura abadukurikiye kano kanya. Sha, ndakubwiye ngo ntari, ariko mfite ikibazo pe, mfite ikibazo. Njye ninjye wakwihamagariye nk'umuntu twamenyanye mu gihe cyashize, ariko nagize ikibazo pe, kandi kiraremereye. Njyewe dore ikibazo cyanjye ukuntu giteye, kandi ubu ngiye mfite ikibazo biranakomeye. Njyewe mu kubigusobanura sinzi nayo ngiye n'icyo ufasha noneho, ku buryo nta n'umwenda asigaranye wo kwambara uretse iyi ngiyi. Dore ikibazo mfite. Byagenze gute? Hari ahantu nari nagiye mu kamitingi n'abanyeshuri Uri umunyeshuri? bagenzi banjye. Ndi umunyeshuri, niga muri kaminuza. Ariko ngiye mu gutaha, natashye nje sanga banyibye. Ariko njyewe abanyibye njyewe nabayobewe, uretse yuko ari umuganga wari utuye muri karitsiye y'iwacu mbere. Naje kumuhamagara amubwira ikibazo cyanjye, andangira uko mbigenza, yamuha muti. Njye niyo mpamvu ngiye naguhamagaye nk'umunyamakuru, ufashe mu kibazo cyanjye, tugende turebe uwo muntu, turebe koko ko ari byo, kuko ibintu yankoreye ngiye nisanga ari we wabikoze, agaragarire kuri kamera nk'abanyamakuru mumugaragaze, hatazabikorera n'abandi. So umuganga Ariko yampemukiye umuganga utubwiye ko yaguhaye umuti. Umuti yaguhaye Yawumpaye. akubwiye ko ari uw'iki? Yambwiye yuko angaragariza umuntu wanyibye. Umuti yaguhaye nuko uri bugaragaze umuntu wakwibye ahari. Umuntu wanyibye, yanyibye aranyemeza pe. So Yanyemeje yakurangiyeho kabisa. uwo muntu ari kano kanya? Yandangiye, ariko yandangiye. Wanze kugenda tutaraza ubwo ngubu. Nashatse yuko mungeraho ngiye nkabayobora, tukagenda tukareba ibintu yankore. Umva wumve yuko inzu yose yayimazeho tu, yayimazeho kabisa. My data. Yantwaye ibintu bikomeye. None ikintu kibabaje, televiziyo, mashini n'intebe yazijyanye. Imyenda yo data. rwose sinzi niba Ubwo hasigaje iyo ufite uza akamatera kugira kuyimpa. impuhwe, asiga akamatera. Nk'umuvandimwe wawe sinzi njyewe no uretse yuko usanzwe n'ubundi nkunda kwisekera, si byari ngombwa no guseka. Ndababaye, bro, ndababaye kabisa. Tugende kandi rero ubyumva. tujye kureba uwo muntu, turebe ko koko ibyo muganga umuti yavuze ko wenda hari uwo yaguhaye mu ntoki se, cyangwa wenda we hari ibyo yakoze akuhereza undi muti mu ntoki. Njyewe hari uwo yampaye mu ntoki, dore Ariko hari ngubu. n'ibyo yakoze. Ubwo urumva nimba tugiye kureba uwo muntu, hari aho ari, ubwo wenda ashobora kuba Njye nimagera ndaza kumuvugisha, yandangiye. Yandangiye ahantu ari, ahubwo tugende, tugende. Bakunzi ba Kigali News 500, mukore subscribe nyamuneka, like, share ndetse na comment, no kuri zindi channel zose mugenda mudusangaho impande n'impande, harimo ku Murongo TV Banguka ndetse bro, banguka. ndiriye harya Large Empire. No ku cyuma 500 Banguka mugire home, mukore atacika subscribe, uretse yuko ubu yamuziritse like, share ndetse na atacika. comment, tujye tubana umunsi ku munsi. Ntabwo yacika. Nta hantu kwamanuka, cameraman abasha kwamanuka. Banguka, ngenda Cameraman abasha kwamanuka ngenda cyangwa ufashe kamera. Ngenda kuyobora, banguka, banguka ngewe. Ibintu yankoreye mbashije kubona televiziyo yanjye ngewe. Ubu murabibona nimba yabikwijeje. Nk'umunyeshuri, urumva mashini niba iri mu Aba ari kazi, ikintu cy'ingenzi, iba ari ikintu igufasha cy'ingenzi. amasomo ya buri munsi. Iyo ubona uretse iyi televiziyo nuzanaye najyanye. Iyo phone niyo iyi phone wasigaranye. yonyine niko afite konyine. Ayaya. Umve Abajura uko nabo. noneho umuntu noneho n'amabogisa Ayibaze. cyane, ni umusazi. Ya, nyamuneka mukore subscribe, ariko hari benshi cyane mugiye mufite ibibazo bigiye bitandukanye nk'iby'uyu nguyu. Wenda turebe ibyo muganga yasezeranyije uyu nguyu ko aza kuza kuba yabimufasha, tukareba ko uwo muntu wenda yamufatiye aho ngaho ari nk'uko tugiye kumureba. Biramutse bikunze, ibyo yasaba byose, ariko ibintu byanjye ngiye nkabonamo na bikeya mu bimbabaje. Ya, bajura rwose ni hatari, mba ngira ngo ndebe Ntugire yuko ubwoba, ni inzira z'ibisambo. Nta nka data. Inzira z'ibisambo ni ibintu biba Cameraman, bitoroshye. wirinde Ni ibintu atakubita biba kaci. bitoroshye. Ngo ni inzira z'ibisambo, ndagazwe. Mu rutoki hano ni i Cyangugu, hano ni i Cyangugu. Cyangugu, ariko ngo haba abantu bagira n'iki? Twagiye rero. Ampaye nka data. Kwino tugenda. Ahantu urabasha kuhamanuka wowe kabyara? Ndababaye bro, ndababaye. Ndahira, ahantu urabasha kuhamanuka? Zankufashe wowe. Ndababaye. Umanuke. Ni hatari, ni hatari. Ni hatari. Mwe Bereka ahantu munkurikire. Manutse, abereka mbako yigenda. Ampaye nka data. Munkurikire. Izi ni inzira z'inzitane zandi bakora nese ni hese. Munkurikire, ni hano. Kamera, ahantu wabasha kuhaca? Ni hano njye yanyoboye. Mufashe. Okay, mbako wigenje. Yanyoboye. Iri ni ikosi, simbuka turebe. Uyu mujura ko bamuhanyera mu mazi. Ntibyoroshye. Eh. Cyo nzi cyo ndamufata. Aya mazi uri kuyabereka neza, ni inzira y'inzitane yafata neza ayo mazi. Ndamufata. Umva, abajura noneho babahannye. Hano urasimbuka cyangwa uyimfashe zane nyigufata? Tugende. Okay, maye nka data, mva ko abajura bigenje kabo. Wowe, Kashobotse. ndabona amageze we, dore nguyu, dore Ari hehe? nguyu we, dore Dore nguyu. Kamera, tebuka. Dore nguyu. Tebuka. Muze Tebuka. mufashe, dore nguyu, dore We. nguyu, dore nguyu, We, dore we, we. nguyu. Yari yanyeretse amafoto. Uretse. Yari yanyeretse amafoto. Urahinguka umutwe Wigenda. ndawumena njye. Wigenda. Hagarara hamwe, hagarara hamwe. Wigenda, afite Hagarara hamwe. mashini n'intebe byonyine, ibindi arabimpa. We, buretse, N'ibindi arabizana. buretse. N'ibindi arabizana. Kuba twamubonye. N'ibindi arabizana. Ko ntaho ujya. N'ibindi arabizana. Nagiye Sha, gukubita, ariko ntacyo n'ibindi bimaze. arabizana. We, bite? Wamubonye, wamubonye? Nta kindi muganga yakubwiye ukora? Wamubonye? Njye yambwiye. Njye yari yambwiye. Wumvise namubwiye njyewe ikibazo cyanjye, nagusobanuriye. Aha ngaha turi i Cyangugu. Ntubibona? Ntubibona? Njye Ndakubibona. n'igihe guhamagaye njyewe, dore umujura ndamufashe. Njye yambwiye ngo nindamuka amufashe njyewe ndamuha 70,000. Wumvise, anyereka umujura wanjye. Ariko wamufasha, aya mbere wamuhaye nangahe? Njyewe nawe namuhaye 35,000. Ubwo hasigaye itatu bitanu. N'ubundi kubera n'ubushije, n'ubundi ni umuganga wacu ari iwacu. Mwari muziranye, niyo mpamvu. Twari tuziranye. Ah, wasanga niyo mpamvu N'ubundi yaguciye hari undi make. we yabikoreye, hari undi yabikoreye. Ubwo ngubwo birasaba yuko n'ubundi impamvu namuhaye 35, nayo nizeye yuko biza gukunda. None si ngibi yari yamaye amafoto. Abaganga ni abanyabuhanga, Yamaye ni n'amafoto. abanyabugeni. Dore ngibi, kamera, mashyiraho kamera, shyiramo kamera, abantu Imana. bamubone, ni Nta nacyo kindi. nabahamagariye. Ah, none watubwiye Icyo ko mu nabahamagariye. bintu bakwibye harimo flat na radiyo. Ko nta bihari. Yanyeretse n'amafoto y'uyu nguyu, dore niyo mpamvu n'uyu yananyoboye aho nanyuze kandi niho. Ukumbwira ngo ugiye guhamagara muganga, sibyo? Ugiye guhamagara muganga, uhamagara ibyo utareba n'ibyo ureba, wanze kubifata zana. Jewe Zana, tubanze dufate nicyo ibya mbere. naguhamagariye. Fasha, Fasha, fasha. fasha, fasha we, mufate, mumufate. Mumufate. Kutanshikara. Mumufate, mufatire, mufatire. Ibijura bifite n'imbaraga byawe kuvuna. Nose man, televiziyo ye nayo niba yayitayemo hariya mu mazi bro, ariko Utaducika ariko. Wewe urajya he? Urajya he? Ngwino. Mai nka data. Umfa we, mumufatire. Kwagiye? Mufashe. Ntabwo Mufashe. uncika, urabeshyera ubusa. Mufashe. Mai nka data. Kamera, tebuka. Kuzamutse. Nzira nimba ariko ni iz'umujura. Ndavunitse we. Media n'inkurikire, media n'inkurikire ibifashemo. Iyi mashini irimo amadokima we, mwumuze we, munkurikire. Tabuka, tabuka. Munkurikire umujura. Tabuka, kamera, tabuka, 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 tabuka. Media Tabuka, mufashe. n'inkurikire. Zamuka. Iyi mashini irimo amadokima. Aho yigira. Ntuze nayo kuza kuritinga ejo na buri cyumweru ngo njye mu kizami. Sha, mufashe, mumufatire we, mumufate, mumufate. Mujura. Mumufate we, mumufate, mfite mashini we, mumufatire we, mvamani, mufatire, mufatire, mufate, mufate we, mfite mashini itamereka. Mufate, media mubifashe babibone. Sha, ni hatari. Ego. Ego. Aramutisha. Ego. Shyira, shyira, mushyiraho, mushyiraho, mushyiraho. Televiziyo ntaho ndimo mbona. Sha. Zana wa muti wa. Ndabura ibintu byinshi. Nutuma cika uramwifata. Sha. Fata. Tora. Wa muganga ni umuhatari, ni umuhatari, ni umuhatari, ni umuhatari. Wenda bite nk'umushyira ku mutima, ni umuhatari. Mbabarire. Ya mamuti kabisa. Mbabarire, wari uducitse. Ni umuhatari, ni umuhatari man. Mashini. Wabijyanye he? Wabijyanye? Vamani, genda, ndabura televiziyo yanjye, ibindi byo kabisa. Mashini iri n'amadokima, ibintu nari gupuritinga, harabura icyumweru ngo njye mu kizami, bro. Hewe we. Bampaye 300. Umuji. 300. Mumbabarire, ndi gupfa. Sha. Ni igihe cyanjye kigeze. Gumaho, gumaho, uko bakwemeje ra. Ikibazo. Hamagara no ko yatuje, hamagara muganga akubwira igikurikiye ukora, sibyo? Kabisa ufashije. Amahamwe. Ufashije tu, ufashije. Kankufashe, 470. Izi ngizi. Ha. Reka nze muhamagare. Ibintu akoze, ibintu akoze, ibintu akoze. Muvugishe, muvugishe. Aro, yego muganga, ukoze ikintu gikomeye cyane. Mana we, ubu koko ndaguha iki koko? Ara biriya bintu koko nakwemereye ni bikeya, ni bikeya pe, ni bikeya. Uburyo wari wabimbwiye niko bigenze, ndi kukumva. Niho namusanze, niho namusanze. Uretse yuko byose ntabibonye, namusanganye mashini yonyine, ariko yeko n'intebe, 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 n'intebe. Arehera muganga, muganga. Wagira ngo barimo baratureba muganga ngo duhagaze muga. None ndana iki cyokere fite. Oya, oya. Tumuguye ahantu yari yicaye mu mazi, tumuguye ahantu yari yicaye mu mazi, ariruka aradukwepa. Nuko nari najyanye na ba Arirukanse, nari najyanye abantu ngo babifashemo b'abanyamakuru, nibo babifashijemo. Ntabwo dutinya itangazamakuru. Nakubwiye ngo televiziyo yawe na ya radiyo iri iwawe mu nzu byageze n'amafaranga 60. Byagezemo. Ni amafaranga kahise nari nayakubwiye, ariko unyumvira noneho nayo yakoye. Reka Muganga we, muvugishe. Muga, ibintu nkoreye Muga. koko, ibintu Muga. ukoze. Uri kuvugana n'umunyamakuru. Muganga we, wa muntu aracyari wa wundi pe. Ndetse uri kundeba gute? Wa muntu aracyari wa wundi. Oya. None Oya. uyu Oya. mutipe. Wenda akatuba Uyu tubone mutipe- ese muga, wenda aha akabazo najyaga k'amatsiko ngize. mutumira n'iwanjye, najyaga mutumira iwanjye Allo? akaza nkamuku. Oya, oya, akatwumve. Ceceka, ubanza wumve ibyo avuga. Naramubwiye wa muhungu, amafaranga yari atanze nasinya azayazana, urumva? Yego. Ugomba guhana n'abatwinjirira tukabica cyangwa tukabashyira mu mapoto y'amashanyarazi sha. Uwo muhungu yari inshuti ye sha, yajyaga amutuma kumuhahira sha. Okay, ibaze si umuzi. Si nguyu se? Si uyu se? Do, si uyu se? Yampaye nka data. Dore n'uyu, n'uyu. Muga, hari abantu benshi babiyitirira, bora bavugaho iki? Abo ngabo tugiye kuza tuba tubabona no ku isi sha, tuzabavanamo kuko bariya. Hoyo we, mashini yanjye ama documents arimo. Muga wowe, Printing. Wenda hari abantu benshi Bizajya. bafite ibibazo bigiye bitandukanye, abari hanze y'igihugu, bo ubafasha iki? Ahwi, Amazina n'amafoto, nk'uko uwo muhungu niyo yazanye tukamufasha, urabyumva? Yego. N'inomero yacu mujye muyibahasha mwagahungu. Ni ukuri turashyira mu kiganiro pe, ku buryo n'abandi bafite ibibazo ku buryo wafasha. Inomero yanjye mujye muyibaha, dore uwo muhungu arayifite, urumva? Yego. Nkorera mu ibyo mbiyereke sha, ibyo mbiyereke. Oya, ibyo wakoze birahagije. Wiza muga, wiza ubwo ibyanjye biri mu rugo ho. Hanyuma se uyu muntu we icyo umutegeka ni iki? Icyo ugomba kumutegeka ni icyo wibwe ashaka ko tumukorera, tumwice cyangwa tumutege ku. Oya, mwihorere. Kuva namubonye ni n'isomo nafashe. Ntabwo kuva ibintu nabibonye biroroshye. Muga, mbabarira, ibindi ndabikurikirana nyuma, turanavugana nyuma. Na mashini ya silver wabibonye byose? Wagira ngo ari kubireba. Nabibonye. Byose byabonetse, Mashini usibye ibyo ngibyo biri ndayifite. kubura, watubwiye ko nabwo nabyo Kuva biri wabishyikirije mu rugo, ubwo ni ibyo. Ibindi byo nabibonye n'intebe. Fata uwo museke, uca akababi kayo, mukubite mu mugongo arindagire yo Ngo shaka. Mu mugongo. Mubihindukize. Mu mugongo. Muhindukize, hindukize. Fine. Oya, akubwiye akababi. Shaka akababi k'uyu museke. Ako. Aka. Uwo museke mukubite mu mugongo, sha kubita kiriruka cyoka. Ni akababi. Ko ari Ni kubyuka. akababi ari Ngo kweguka. bamukubite ngo ariruka. Na ka kantu nakamushyize mu gatuza, ni yahise atuza nkimubona, nkimufata arirutse. Yirukanka, ntagenda. Arirutse pe. Nagenda. Koko ibyanjye nibyo byari bibabaje. Arenga. Nibyo byari bibabaje. Bakunzi ba Kigali News 150, ni urugendo rutari rworoshye. Koye kuva ibintu bibonye. Kandeze izo nimero nzivuge. Reka nze nzikwereke. Reka nzikwereke. Reka nzikwereke. Olivier aranyibukije, ntabwo twari Zikwereke. tutabuze izi nimero. Reka. Zikwereke. Turazishyira mu kiganiro, cameraman mufashe tuzishyire mu kiganiro. Ni 079 Ariko bro, 40, murafashije pe. 85, Murafashije. 470. Ntabwo nari kubyishoboza, ariko umuganga Kandi usubiremo. wanjye. Reka nzivuge kugira ngo n'abadukurikiye bafite ibibazo bigiye bitandukanye Nta bazumve kibazo, neza. nta Ni kibazo. 079 Nta kibazo. 40 85 47 0. Ndizera ari izo ngizo. So hari benshi cyane bagiye bafite ibibazo bigiye bitandukanye. Hari icyo nawe wavuga kuri muganga ugukorera igitangaza kano kanya? Ibintu byawe bari baratwaye imashini, intebe, ndetse n'iki, na radiyo na Na televiziyo. Na televiziyo. Kano kanya radiyo na televiziyo umujura yararangije kubigurisha, ariko muganga Muganga ambwiye ko biri mu rugo. Yahise agenda wabiguze Byageze. abijyana hehe? Mu rugo iwabo. N'amafaranga Ngo n'amafaranga 65,000. Okay. Rero njyewe ukuntu byagenze nabibasobanuriye, ntabwo ari ngombwa yuko mbigarukaho. Ariko nababaye pe, nayo Shimira nababaye muganga rero ko byatari. muganga niwe utumye ubona ibintu byose byawe warabuze. Genda, namwizeye yuko ibintu ambwiye yuko biri mu rugo ubu byanahageze. Ariko ndamushima cyane, ibintu ankoreye ntabwo bibaho, n'uwo ari we wese wagira ikibazo nk'icyanjye yamuvugisha. Nari nkomerejwe, bro. Sawa. Burangiye njya kuguhamagara Sawa, urakoze. byari bikomeye. So nari nifuza akamashini. Murakoze. So reka tubashimire mwe mwese twabanye muri video ndende itoroshye cyane. Ka Ntabwo byari byoroshye, twirukankanye Agatebe karahari. Ngizire ntebe gera uzizane ziri hariya. Murakoze. Twirukankanye umujura mu mazi, twirukanse ahantu hose, twirukanse mu ntoki, twirukanse turashaka kumufatisha kugira ngo amuhereze umuti abanze nawe ubwe atuze. Ariko Imana ishimwe ko ibibonetse ni byinshi. Abafite ibibazo bigiye bitandukanye, gana muganga agufashe, ashoboye buri kimwe cyose, kuko mu byo avura byose, ikibazo cyose waba ufite cya karande yakikuvura. Mukore subscribe kuri Kigali News 50. Imana ibarinde.